Ngize amahirwe reka. Man, I don't want peace. I want problems always. Waje guhindura umwuga se? Have mercy upon us. Bagireka kuzifatiraho abantu mwana. Girlfriend, umuntu nakaza no gutera yambu ngo utangire kuraka. Ndimo nakubaza, waje guhindura umwuga, uri umukomisiyoneri, urimo urarunda ibiti, urenda gutwika nde muri iri joro? Look at my face. Ushaka kureka kugenda umbaza gusa kuva mu gitondo, umuntu aba yasaze. Twari twavuganye kuri telefone se, ya gahunda y'inzu, ariko none ndashaka yuko undebera akazu kameze fresh. Ushaka inzu yangahe se none? Ya 45. Kwa mana nyagasani we, mana ubu wowe mavide bazi wowe n'umuwo mutwe, umuntu ukora kuri radiyo, umuntu ukora hehe, ubu usibye ko wigize umusazi, abandi bari kubaka amazu ya biliyoni 2, uri kubyumva, uri gushaka chambrette ya 45. Ninde ufite inzu ya biliyoni 2 muri iki gihugu? Umuntu amwiba. Wowe warasaze, ikintu cyawe ni ukwiba gusa. Ubu ngubu umuntu anakurangiye wahita ujya kwibayo. Ntabwo umuntu Gusa ntabwo wahamenya umuntu bita Mutesi Jolly yubatse inzu, mana nyagasani we. Reka kunsambanyiriza ubwonko. Umuntu yikanira umugisha, undi akaninya ibuye. Umutesi Jolly, mavide, urumva ibyo bintu bihura se? Ahubwo sinari mfite akabazo. Ikibazo cyawe ni amakuru uba ufite. Unari ko byibuze duhuye, niyo nkuru indi mu mutwe yonyine. Ngiye kubaza niba nta mukozi wo mu rugo akeneye, kuko yubatse uruzu runini. Nshakira chambrette cyangwa nsubire Nyagatare ku manywa. Uramambwira kujya gukora mu nzu z'abami, nge nitumemo banyirukane batarananyishyura. Nta n'isoni kagwe muri nuko wagize amahirwe leta igakuraho urugomo, ko nakagukubisa. Abandi barimo barubaka miliyoni 200 biliyoni. Niba nanjye ndimo ndashaka inzu, wose kurimo kurangiza abandi, utagira ngo ujya komisiyo, wagira ngo ni inzoka irimo kurira ku.